mwanya wa gatatu na ujubaho hawa batiganyije tour okay ako nta bihembo nabonye bategura ku mwanya wa gatatu yes nuko so now ubwo rero umuntu yarebe irushanwa muri rusange ni irushanwa ritumirwamo amakipe arimo kubigira umwuga ariko riteguwe mu buryo butabigize umwuga niyo konferi ya mbere nabonye iri rushanwa ku gice cy'uko ritumirwamo amakipe yabigize umwuga ni irushanwa ryiza buri kipe yakwitabira kuko riguha umwanya wo kwipima n'abandi ku gice cy'uko ritegurwa mu buryo aha ndavuga event management mu buryo butari ubwa kinyamwuga birumvikana ko hari ibiza gupfa ndaguha ikimenyetso cya mbere ntabwo ushobora gutumira ama ekipe yo mu karere ngo uyatumire hano iwacu mu Rwanda nurangiza uvuge ngo abasifuzi bo mu Rwanda nibo basifura gusa ibyo bintu ubwabyo biba byapfuye ya n'ibintu ubundi bitumvikana ibyo ubwabyo biba byapfuye kubera iki burya umusifuzi niwe muntu wenyine ku isi urumva ufite ubushobozi bwo gutangiza umukino cyangwa se akawuhagarika urumva abantu bajya bibeshya ngo ama ekipe ashobora kutazi umukino ukaba uko imisifuri ibivuga ntibagutera magase sirizirita bitatu ku busa umupira w'amaguru bagasirezirira basiketi ni 20 maganisiko sibi ariko ibyo byemezwa n'umusifuzi deyafu amakipe adahari umukino ushobora kuba ni umuntu ufite ububasha ndetse ye sinzi niba ku isi hari n'undi muntu ufite ububasha nk'ubwo umusifuzi kuko hari aho babita ngo nibo bahagarariye imana mu kibuga na za nzego burya nyubahiriza tegeko byibura zifite uko zubakitse ku buryo iyo hamwe bumva utanyuzwe ujya ahandi ariko uriya we si n'imiryango myinshi hari yaho utanyuzwe aha turi si niyo waba utanyuzwe uretse kesi yo kuza kumuhana no kugira ibiki ariko ibyo ari byo byose kumva ngo uri buze guhindura ibyabaye ni gake cyane amahirwe yabangana na 0 na 0 0 0 n'ibice bitanu sibyo n'abantu baraba bafite ububasha abo bantu rero mu migendekere ni igice gikomeye cyane mu migendekere y'irushanwa twarabibonye ko abasifuzi batari tayari twarabibonye amakosa nta nubwo ari APR bakoreye gusa twarabibonye hari amakosa yakozwe yari en faveur ya APR mu bitego yatsinze hari icyo bayihereye icyo ni ikimenyetso cy'uko wenda ntubitindaho iyo byabaye for you but uwo byabaye against nawe aba yagize ikibazo ni mugoro twabibonye igitego turi ahangaha n'abavandimwe tuba twareba na match abyibuka ni Deban agiranye na Jean Luc Ndamubwira ariko simbona influence y'abo bavuga bari barariye muri kiriya gitego sindimo mbibona Lucas baramutse neza fende fede Deban nyinshi nabonye ni izivuga zitari ko kiriya cyari igitego nyinshi nabonye igihari zitari n'iki gitego cya Shaibubu wavuze APR yatsinze igitego nacyo kitarenze umurongo kiremezwa ni rushanwa Desire Jean Luc mu by'ukuri cyitwa imisifurire navuga yuko imisifurire rwose ubona ko ni ikintu cyo kunenga ni gute wambwa utegura irushanwa kandi birumvikana hari amakuru umuntu agenda amenya ibyo mpuzamahanga rwose neza ngira ngo ni David Mugoro batubwira gato ariko uretse no ko hari abasifuzi bo muri Zanzibar gusa nta n'umwe mpuzamahanga urimo nawe nawe wongera na kandi yakoze yavuze ati iyo utari mpuzamahanga buryo ba wemerewe gukora ibyo ushaka mu kibuga hari abaraza nyine bakakora ibyo bashaka kuvuga ati ntaho ntahanwa ntaho nzwi wenda muri rusange ariko icyitwa imisifurire cyo ni ikintu mu by'ukuri ubona yuko muri rusange mubona amarushanwa mbere yuko tuza kugera no ku mukino nyirizina atari cyo kwishimira muri desiziyo rero icyo APR nanone isomo ntekereza yize uko imisifurire ibikorwa byinshi by'imisifurire za action z'abasifuzi zigenda ziba contre toi niko mu mutwe ugenda ushyuha ukaza gushyuha ukagera ku gasongero k'ikarita itukura merite yego yoya cyane kuri bombi naho batari kugwana ya rumva merite rwose yari merite ku ruhande rwa Clement bikaza kugera rero naho wa mutwe washyushye urakenerwa muri seance za penalty cyane
Amutwashyushye. Abisiguye neza cyane. Urakenerwa iyo bageze kugutera penalty. Rwose penalty kureba uko match yari yagenze zagiye kuba mbona APR ifite nk'amahirwe ya 20 yo kuba yatsinda urugamba rwa penalty. Kuko completely yavuye mu mukino. Haba ari kuri ba, haba ari mu kibuga, haba ari he rwose byari byanze bari bavuye mu mukino. Ntabwo nzi kimwe mu byo twibaje kubaza shehe niba nakantu ka over confidence katari. Uburyo wabaye over confident sibyo? Yabaye over confident hari ibikubaho mu kibuga bigasa n'ibigutunguye. Ufite ukasa nkaho ari scenario yindi utari witeguye. Ibyo nabyo bigira uruhare mu kugukura mu mukino. Orinora ayo ni amasomo abakinnyi gukina uko bagiye bakoresha rotation barakinnye. Biragaragara Taiba uhita ubibona ko ari asset ugiye kubafasha, ugiye kuri bariya basore bo kategaya. Biragaragara ko ari uguharazabaho gutegereza. Ugiye kuri abo basore bavuye hanze ngiye abona abonye banciye mu maso ni umuntu witwa Sanda Nario. Ntekereza ko aribo wenda bajya kuri table de negociation bakaba bareba. Abandi umwe ubwo sinamubonye n'undi waje nawe wabonaga ari ibisanzwe. Muri rusange nzibuka APR yabonye ko umuntu witwa Nzotanga ashobora kugira icyo abafasha. Sintekereza ko isura yajyanye ariyo sura za kugarukana, ndavuga Benjamin. APR ku giti cyanjye ifite umukino uri reliable witwa Ramadan. Maregura udukosa duke yaba afite, navuga ko agize turunwa nziza. Hari abandi basore kuri APR ntekereza ko nabo ubwabo nibaza kuryama baza kwireba mu maso, urumva, bakireba mu maso bakiyevalua niba batera imbere cyangwa se badatera imbere. Barimo ku ruhande rwa APR Gilbert Bakar uboneka. Iyo ni miruwari nziza, ni indorerwamo nziza ku ruhande rwabo. So ntago nta byinshi nagira navuga byo kuri picu ni picu nyine. Orinor ishize yanjenerali iriya mikino ine ntabwo ari umusaruro mubi, habe na busa. Ntabwo ari umusaruro mubi cyane ku muntu urimo wubaka ikipe, icyo ni nacyo bagakuyeyo ku muntu wagiye ashaka gutwara ibikombe. Rero ibyo banabisibe cyane. Niba na deception zabaye aho ngaho bafate lo positifu. Orinor iyo imisifuro imeze kuriya ntekereza kandi ibintu byagiye bigaragara, babizi ko gukirana murandege bitoroshye hari abasifuzi bo muri Zanzibar. Match ya nimugoroba nayo ku rundi ruhande rwa APR Football Club, kubera iki ariyo mbi uyigiranyije n'izindi cyane? Nabyo ni ibintu byo kuza kwibazaho cyane kuri iri sezererwa ry'ikipe ya APR FC muri ino mikino y'amapinduzi. Muri Rayon Sports Elise Nzinga Ruvumbu yamaze kugera i Kigali. Youssef ari mu nzira rwose, n'itike ndege nayibonye. Ikindi ni abakinnyi b'abanyayuganda muri minota isigaye. Kuki Bare, kuki Ogera, kuki Tamale bataragera i Kigali kweli? Harabura iki? Ukuri guhari amakuru mpabantu ijana ku ijana, amakuru nkura mu buyobozi bwa Rayon Sports, nuko aba bakinnyi b'abagande ba Rayon Sports nyuma yo gusanga barakoze amakosa ku munsi w'ejo baciye bugufi bandikira umuyobozi wa ekipe Rayon Sports baramubwira ngo nyakuba president Rayon Sports duciye bugufi, ariko noneho nimudutabare mudufashe mutwohereze transport mumpe ibihumbi munyohereze mumpe 300 ngiye bogera Bare mumwohereze ijana, uwo bita Tamari mumwohereze ijana, turebe ko twakwisuganya tukaza, ariko twakoze amakosa duciye bugufi tuzabisebera imbabazi tugeze aho ngaho. Umuyobozi wa Rayon Sports yabwiye abandi bafatikanyije kuyobora arababwira ngo mutegure match ya Gasogi, ibyabo ngamo mubyihore mu baretse tuzavugana nabo nyuma. Ariko amakuru nahawe n'umuyobozi wa Rayon Sports yabwira abantu bayamenye,
yampamirije neza ko abizi neza ko Ojera ibyo kanyuza avuze byarukuri ko Ojera yashakaga kudevia akajya muri police ibyo nabwiye n'umuyobozi wa rero rwose ubwo abare bamenye impamvu Ojera yarari mu gukora trick nk'iyo ngiyo za police ko numbariza abanyamugi police ni abanyamugi cyane ku buryo yanambwiye ko hari bamwe mu bantu yahuye nabo barimo Arno Rakitic aramubwira ngo intambara washoje kugumura abakinnyi ba Rayon Sports witegure guhangana makuru hari aravuga ko uwo bita Arno nibyo yesha ubuyobozi bwa Rayo Arno ngo ari mu bantu bagumuye umuntu bita Majariwa kuba atarimo gukina ntiyanambwiye Arno wenyine yanambwiye n'abandi bantu babiri si ngombwa kubavuga ariko Arno niba koko ibi bintu bikuvugwa hari byo il faut faire attention amakuru harababaje nayahe Majariwa yasanze mu buyobozi bwa yaje mu biro bya Rayon Sports asanga president wa Rayon SC arababwira ngo ndabashaka arababwira ngo nyene narakize meze neza ariko ndababwira ibintu bibiri nimwongera kumemba mbere ya tariki ya gatanu muzamperiri zireta ndashaka gutandukana namwe president wa Rayon Sports bazana menye Patrick aramubaza ngo Patrick ukwezi Rayon Sports amaze guhemwa amezi angahe Majariwa kuva yagera muri Rayo aramubwira ngo yose hari na rimwe bigeze bahembwanye mbere ya tariki nyuma ya tariki 5 aramubwira ngo giye bahembwe gitinze ni tariki 7 ukwezi kwa 11 president Rayon Sports abaza namenye Patrick muri kontra ndetse ko itariki ntari ngo guhemba bakinyi barere iryare aramubwira ngo ni tariki 15 abwira Majariwa ibi ntisi wabisinye ko ari tariki 15 Majariwa aramubwira ati no president ngiye nibyongera kurenga 5 muzamiririze leta president Rayon Sports arahaguruka kubita impapuro hasi aramubwira ngo nikindi gihe wowe ntuzongere kugaruka umbwira ubusa nk'ubu ngubu umuntu akinye kimwe cya kabiri cyamaze wowe unyine imikino ingahe wowe wora ruta Rayon Sports wowe amubwira amagambo akarishye cyane amubwira ngo sohokano ntuzongere no kuza umbwira ubwo busa uzongere kuza ugira icyo umbwira ruko wagiye mu kibuga imikino ingahe udakiniye Rayon Sports wowe bibi nuko numva tuzabiye mbabwiye nk'ukuri amakuru nkura mu buyobozi bwa Rayon nuko bavuga ko Arno arimo aragumurwa kugira ngo arebe uburyo yasesa amasezerano Majariwa ni kimenyimenyi nuko akoze imyitozo yabanjije ubushize abanza kwicumbagiza umutoza amubwira amagambo akari cyaragenda ntibibatungura umuntu bita Majariwa uhagaritswe muri Rayon Sports kubera kugomoka Yosefu we mu kanya gato yari Addis Ababa nje yari Addis Ababa nawe urumva ko arara hageze mu gihe Ndiaye yari yatangiye imyitozo imyitozo muri Rayon Sports bose bawuhamye ntago nayirebye ariko bandahiye muzamuse ngo ni kwizera Olivier ngo aragafata ntikanyeganyega ariko byaba byose ikiza ni ukwenda baba bamuzanye ariko ari ibitarakemuka rero yakabaye iri hano yararangije gushyiramo umukinnyi wafasha mu gusatira bizeye uriya mukongomani Kadina kandi n'ubu ngubu uriya mwene data ntago rwose shasindagura ariko umukinnyi byaje mizima nevre zose wari ufite umukinnyi akaba yari no mu myitozo watangiye kukubwira ngo uyu munsi ndakora imyitozo ejo akakubwira ngo buretse gatoya ngongo baba babizi none hano natinyije nagize n'amajariwa nandi umuntu akubwira ngo reka azaze byose yabikiriyarinze nizo documents zishatse azasinye gute se umukinnyi muri Virunga siri mu cyakabiri Virunga yo mu kiciro cya kabiri gusa yakinnye muri za Vita Club za Blessing za Dibumba hari kera kera kandi buryo umukinnyi ubundi ni current situation none uwo mu kwambere biba bigusaba kwitonda kuko uyu muri zamu we yaje asinye yarayasinye niko umukinnyi ubundi wo mu kwambere yaje biragaragara avuye muri Senegal arakina imikino yura yibona i club ye urayibona niyo yaguhaye transfer mu kiciro cy'ambere ama video urayabona yaje asinye ariko ubu ngubu icyo bivuze nuko Tamara yagiye abagande mu gihe bataraza Tamara ni mamureka uravuga uyu nguyu narinda kuwa gatanu akarinda neza urumva Tamara azagisubiramo none se umubare w'abanyamahanga ko bagora urumva bazajya bashyiramo abanyezamu babiri b'abanyamahanga kubera ko hari ibivugwa ejo twari twabigarutseho Premier League yasabye ko umubare w'abanyamahanga wakongerwa bakaba 10 ariko mu kibuga hakazajya hajyamo 8 kuri fede match bakaba 10 mu kibuga hakaba 8 ko bashaka competition bo bari determine rwose abantu bo muri Premier League no mu nteko rusange bashobora kuzabyigaho ariko se
tubyizere ko bizaba tariki 13 mu nteko rusange. Ubundi se bibaye bwo abanyamahanga Rayon Sport ifite mu 10 bajya kuri Fede Match bafata Tamare bagafata Tamara ariko bamushyira hanze bagafata Ndiaye nta mpamvu ihari bagafata Majariwa mu gihe yaba hari kereka arabavunitse bagafata Manu bagafata Ruvumbu bagafata Yusefu bagafata Ojera ku 10 ni benshi benshi 10 bagafata Gomisi ubwo nundi mwataka agogosoza barakize agogo nawe yatangiye imyitozo yose okay atangiye gukora ku mpira ariko bundi iyi match ya Gasogi wenda tuzanayigarukaho neza ejo ya Gasogi na Rayon Sport ni Rayon Sport ifite ibibazo mu bakinnyi babanza murumva uwo araje uwo munyezamu araje ntabwo tuzi uko ameze ubwo hajyamo ubwo niwe ni ubwo niwe wajyamo reka tubare babanzamo baba babuze itamare uburo itamare tamare ojera ojera aruna majara turamushyiramo se ko n'umuntu amenyerewe kamwihorera ni Ruvumbu subwa arazu arakora imyitozo uyu munsi ajya ajyamo kipa gomba kuba arimo Elise Ruvumbu nzinga arimo ngo none nashaka azaza iyo baba baretsa ahubwo bakazamuzana we je mu modoka sasaba yinjira ibyo ni bya kera byaba bitakengeje babyutsaga bakabaga.